numva numva ibintu biraturitse giye kuva nabaho ne ntarumva imbunda nahise nishyiramo kari imbunda none rwaruraruntu rwose ruhita rwitura inyuma yanjye nza niruka turahunga tujya gushaka gukingura hano biranga turaho dukingura none ndavuga ati gereka nsubira inyuma mbira abantu turashize we na nimbunda ziri gukorwa hari byotsi hose hari huzuye yakurira hanga ngo nsohoke ngwe hasi mfashe igipango nyurire kirananira ibi byabaye hagana 2:45 bikira 3 z'ijoro mu mudugudu wa Gatenga mu kagari ka Gatenga mu murenge wa Gatenga mu karere ka Kicukiro aho uruganda rw'imigati rwa New Vision rwubatse hagati mu baturage ngo impanuka yatewe nuko ari ingungu itanga umwuka ubyimbisha imigati ngariko iyi ngungu ikaza kuba yari yafunzwe ibyabaye nk'imbarutso yo kuba yaturitse abaturage ngo bakikanga ari igisasu bamwe mu bakozi b'uru ruganda bagakomereka bikomeye ubwo twageraga tukaba twasanze aba bakozi uko ari babiri bari bamaze kujyanwa kwa muganga bamwe mu bakozi bakora muri uru ruganda rw'imigati bagize bati kuno bigenze natwe twe turi hano twese twe turimo dukora tugiye kumva twumva ikintu kiraturitse ibituritse biturikana abantu ubwo natwe twe turimo dukora akazi ahangaha ngo natwe twahise twirukanka ngo ntago twirukanye hariya nyine ntago tuzi natwe kuno twageze hanze gusa harababashije gukomereka ariko babajyanye kwa muganga akomeretse bangahe bwo murakekwiye uko guturika gutewe n'iki hakomeretse abantu babiri ariko guturika byatewe tugiye kumva nyine twumva ingunguru iraturitse ingunguru y'iki ni ingunguru ibiri kujyamo amazi asohora umwuka abujyana ahantu bita muri prova tugiye kumva rero twumva iraturitse natwe ntawamenye dise tugenda twirukanka gusa tugarutse nyuma tubona bamwe bakomeretse nyine tubajyana kwa muganga hari harimo kotswa amandazi n'imikati ariko impanuka ikiyiteye ntabwo tubashije kukimenya si ibyo ingunguru ziraturitse ariko ntabwo tubashije kumenya ikiziturikije izo ngunguru zakoreshwaga iki izo ngunguru nizohereza imyuka hari bamwe bavuga ko izi ngunguru z'imyuka bari mwazi bazifunze ari nayo mpamvu ari nayo ntandaro yo kuba hagaragaye ubukana bw'iturikwa ry'izo ngunguru wagize icyo bitubwira izo kuba byazari bifunze ntabwo nabasha kuba nabimenyaho usibye kuba igisate kimwe cy'uruganda cyashwenyutse ndetse iyi ngunguru ikagenda ikagwa mu baturage rwagati amwe mu mazu y'abaturage nayo akangirika bitewe n'ibinomori amatafari yari yubatse amafuru yagiye akabangiriza mu buryo bukomeye nabo bavuze ko babangamiwe n'uru ruganda rwubatswe rwagati ngo kandi iki kibazo akaba atari bwo bwa mbere bari bakigaragaje ngo ibi bikaba bije nk'imbarutso njye rero nari ndi mu nzu ariko ibintu birakubise inzira atigita mbura hano nsohokera kuko nabonaga hasamo n'ibintu wagira ngo ni imyotsi byuzuyemo nuko ariko numva umwana ruri hanze arakomeza arataka n'uyu mukobwa arakomeza arataka noneho jyewe nkavuga uyu mutingito kudasanzwe nuko noneho ubwo nibwo nasohotse cyane njya kureba umwana uri gutaka we rero yari ari ku irembo akubitanye nabyo n'uriya mukobwa noneho bimukubitaho hose umubiri wose gusa ntakomeretse no ku kirenge hatoya ariko ari kubabara ari kumva babara umubiri wose n'umutwe nyine arumva ngo umutwe wamenaguritse ubwo rero nibwo nsohotse none tutangira kureba nyine n'abandi bari bari hano tubona nyine uno uko byabaye ahubwo navuze ntabwo dushimira Imana kubona dushoboye gusohoka aha hantu muzi n'ubundi ukuntu dusanzwe dufite ikibazo cy'ahangaha n'imyutsi n'iki ariko Imana ikoze ibitangaza dushimira Imana ubwo ntawe ugize ikibazo n'uyu mwana biri bukire ngo sigo bwa mbere mugaragaje impungenge muterwa n'uru ruganda ikibazo mufitanye n'uruganda busanzwe n'igiteye gite ikibazo twa gusa nuko ubona uruganda kugira ngo rube mu bantu ni ikibazo uretse ibintu by'imyotsi byabaga nyine namugo mwahabonye ukuntu ari hameze ariko najyaga ngenda nkumvikana nawe nkamubwira wagerageje ukareba ibi birambangamiye kora ibi n'ibi kora ibi n'ibi urero ho byari bimaze gufata intera ndende kuko mu bibazo nari mfite ibintu by'ubuhumekero
iyi myanya y'ubuhumekero ya resa yarimaze kuziba ku buryo bambwiraga ko ibintu byanjye ari byo kujya hanze kugira ngo babone uko bazibura iyi mitsi yazibye. Nagiye nyura mu byuma ariko bakavuga ko imyotsi nyine babona harimo ibihu bituma ntahumeka. Ni ingaruka z'uru ruganda? Abaganga bavuze ko ari ingaruka zabyo. Bavuze ko ari ingaruka zabyo. Jyewe mbere nabanze nyine bakajya yoberwa ibyo ari byo bakavura bakagira gute. Ugeze muganga aza kumbaza ati ariko hari ahantu muturanye ndabakabari bakababotsa hari babandi babotsa. Ndambwiye nti abotsa ntabwo begereye hafi no gusa nturanye n'uruganda. Ubwo rero byatumye muganga nawe niba aranaje kuhareba simbizi gusa yarambwiye nsubiye yarambwira ati ikibazo cyawe cyagaragaye ni ibintu byarerije ibyo mu ruganda rwanyu ari amavuta arateka amandazi ari iyo myotsi iva mu rugo ati kuko nabonye bifatanye cyane. Nuko ubwo rero mu miti bampaye byose byaranze bambwira ko igisigaye ari uko bishobora kunsaba kujya hanze. Icyifuzo cyawe ni iki? Icyifuzo cyanjye uyu muntu ni umuturanyi ni umuvandimwe rwose ni umuturanyi mwiza pe ni umuturanyi mwiza ariko ikibazo ibyo akora urabona birabangamira ubuzima bw'abantu ubona se nanjye genyine yenda n'abandi bashobora kugira nk'ibindi bibazo gusa bibaye byiza uruganda ahantu ruri ni mu bantu koko urabona nk'ibi bibazo hashobora no kuvuga ikindi kibazo kirenze kuko njye nk'ahantu turanegeranye ubu se haguye noneho nk'iki ko byari kugwira nk'abantu aba bantu bose noneho bari gushira ariko Imana nyine ikureba itangaza yaturinze kandi nawe ndamusabira kwihangana nyine ndamuha pole nyine nk'umuturanyi nta kindi nabona navuga gusa ibintu byangiritse inzu yasenyutse nk'iki cyumba cyashwanyutse hari ahandi hagiye bipfumura ntabwo nabishobora kubisana kubera ibibazo by'uburwayi mfite amafaranga nsohora yo kugura imiti buri gihe ariko ni umuturanyi mwiza niba ari cyo yashobora kubikoraho simbizi. Ibyo tugiye kumva twumva ikintu kiraturitse cyane ku buryo abantu dushatse icyo ari cyo biraducanga umwanyura aho ndanyura aha tuvuze induru. Ubwo rero ubwo twirukaga niho twasanze hari uruntu mwarubonye hepfo hariya rw'urugunguru. Ubwo ni ukuvuga ngo nirwo rwaturitse rujya mu kirere ruramanuka rugwa kuri iriya nzu abapolisi babamo. Ubwo rero ni muri ubwo buryo mwabonye ko cyahashenye ariko nta muntu cyangije ibintu ibibuye byagiye bimenagura ibirahuri. Ni ukuvuga ngo turashima Imana ko nta muntu cyangije. Bamwe mu baturanyi bavuga ko atari bwo bwa mbere bagaragaje impungenge baterwa no kuba uruganda rwubatse hagati mu baturage. Ku ruhande rwawe nawe ibi wabo ubibona nk'ikibazo? Ibyo ari byo byose kubigaragara ibi bibaye byo ni ibintu biteye impungenge buri wese ubibonye cyane cyane nkatwe tugizweho ingaruka nk'uko mubibonye. Nkumva rero bibaye byakunda harebwa icyakorwa kugira ngo bibaye byaba ngombwa rwakwimuka. Kuva numva ibintu biraturitse ngiye kuva nabaho ntarumva imbunda nahise nishyiramo ko ari imbunda none rwa ruraruntu rwose ruhita rwitura inyuma yanjye nza niruka nkigera aha ngaha bihita bishwanyaguka ku buryo no mwana haruguru y'inzu birahari buriya mu hejuru hari ibindi biriyo turahunga tujya gushaka gukingura hano biranga turaho dukingura none ndavuga ati gereka nsubira inyuma mbwira abantu turashize wena n'imbunda ziri gukorwa reka ngende tujye mbwira pasiteri ngo ngwenda ngo ni umuriro ngwenda wakoze siriko ajya gukupa biranga noneho manutse hepfo ngiye kurunguruka muri aka karyango nsanga umuriro hose muharaka ntera induru cyane mburi aho umuriro wakagarika abantu bari mu nzu batabizi ko umuriro uri kwaka ngaruka gucya mbwira pasiteri ndamubwira pasiteri twashize amasasa araje niko njye namubwira ko we nawe yari yahungabanye yagiye ubwo mbungiye gukingura no ku gipangu biranga
ubwo icyo ni ngunguru yakagase hakaga hari ibyotsi byinshi hari ibyotsi hose hari huzuye none mburu ntabaza abantu bari bagiye mu nzu nta muntu waruhari none parite nenda mushaka nsi bindi byakuye hano hejuru kuma bati biriyo bura no mu nzu hari hari birahari bindi byose biri guturika ubwo ngize gutya nsubiye hepfo mbona numwotsi gusa yakurira hanga ngo nsohoke ngwe hasi mfashe igipango nyurire kirananira nitura hasi ubwo nibwo nagiye kubona mbona hano rugu nabwo abantu mo bari mo barurira rupango bitura hasi babahungu sinababonaga ndavuga tubwo ni ntambara ibaye reka duhunga tugiye gunga tushaka imfunguzo zo gunga dukimura igipango duhunga tubaraho tunyura mukanya gato yatumaze kugarura ubwenge nsohotse mbona abantu bose baruzuye nibwo tubonye ngo batubwiye ngo ni uruganda rwabaye nuko byagenze Kuruhande rwawe nawe ubona kuko uruganda ruri hagati mu baturage mwabibonaga nk'ikibazo hari ubuyobozi mwari mwarigeze mugaragariza iki kibazo bwo Murakoze cyane ubundi leta ireberera abaturage leta n'abaturage ntabwo wareba inyungu z'umuntu umwe ahubwo ureba inyungu za rusange kuko abaturage badahari ntabwo leta yabaho nuko uvuga rero ntabwo umuntu umwe yatuba ikibazo kiba ku baturage igihumbi cyuko njumva mwege nkabo nk'abayobozi b'umudugudu w'umurenge niyo bakagombye gukora iki kureba cyacyo twakagombye ingaruka z'ibingi bakajya bakaturengana bakareba ko tugomba kubigenza icyifuzo cyacu ubundi uko mbyumva hatarimo ibintu by'uburyarya n'ibiki byose twose mwaturenganura mukareba uburyo uruganda rushaka aho rujya ntabwo umuntu umundi muntu gupfa n'irimwe no gukira n'irindi umuntu apfa rimwe ha kugira ngo nk'ubugena rimpfuye niba nari mpfuye nta wundi wari wazansigarira ku isi uranyumva ubugiye uko mbyumva ndumva ahubwo mwareba inyungu za rusange icyifuzo uruganda rukwimuka rukajya kugera rukashaka ahandi rujya kugira ngo mu buryo bwo kurebera abaturage batuye hano mu gice cya Gatenga kindi ko mbyumva ntabwo umuntu yakagombye kumva ko umuntu umwe abantu igihumbi bashira kubera uruganda ayo niyo magambo giye mbona nababwira nk'umuntu wanjye nkanjye uciriritse ariko niko gye mbyumva ariko ndumva abangaba baranka abagabo bakagombye kubibona nabo bakareba tukareba kureba inyungu z'umuntu mwabwo tukareba inyungu za rusange Mane iriho Jean Bosco n'umwe mu bayobozi b'uru ruganda rw'imigati rwa New Vision ruherereye muri uyu mudugudu nawe agaruka ku cyateye iyi mpanuka ndumwe mu bakozi bayobora uru ruganda nk'abashinzwe controle cyangwa audit interne ubwo buyobozi bw'imbere mu gihugu bw'imbere mu Rwanda ndebera ibikorwa byaho niba bikorwa neza bigenze bo muri make na nange sinarindi mu Rwanda imbere muri amasaha twe dukora mu biro amasaha tuba twatashye ari comptabilité n'abandi hasigaramo abatekinisiye bakora imigati bakurikirana ibikorwa rusange by'uruganda twereho tuba twataye ariko kuko ntuye hafi yaho iyo numvishije igikorwa runaka kitagenda neza nihutira kwagera kugira ngo menye icyo gikorwa ukuntu kiba cyagenze ni muri urwo rwego rero numvishije ibintu biturika numva bisa n'ibibereye muri aka gace kacu nubwo ntuye hafi mpita nihutira kuhagera mpageze nsanga ari pruva iko pruva y'inyuma yaje kubastinga iri exploza noneho mu buryo yaje kwangiza ibintu byinshi ndavuga ibintu ari amabati ari inyubako yabisenye kuko yagomba yahise isota kugeza ubuntu ibyo tumaze kubona mbo hari umwana wakomeretse batwahise ajya babiri ni babiri ariko wakomeretse niwe mvuga cyane undi yakomeretse buhoro ariko bose bajyanywe kwa muganga kuko haba hari ubutabazi bwihuse duteganya buri gihe kugira ngo igihe habaye ikibazo kugira ngo bahite bajyanwa kwa muganga nibyo byabaye ku mpungenge zigaragazwa n'abaturanyi agira ati ibyago bibaye ntabwo ari twe twabiteye ni ibyago byavutse ariko nk'uko dusanzwe dufashanya ni ngombwa tuzafashanya
mu bikorwa dusanzwe dufashanya mu bikorwa byose iyo havutse ikibazo cyiza turagisangira nibi byago rero ni ikibazo kivutse tutagiteganyije ni ngombwa tuzigira hamwe uko twakumvikana no gufashanya kandi tusanzwe dufashanya nkuko bisanzwe nkuko narimbe babwiye haruguru ibyangirise byo mu baturanye hari bwo mwamaze kumenya amazu yasenyutse umubare ibintu bibaye muri iri joro urabona amasaha ageze isa urabona ko ibaye saa yine hafi n'igice ntabwo byose wabimenya ngo uhite bishyira ku murongo noneho birasaba ko ejo habona twazabyigira hamwe tukareba tukabarura ibibazo ukuntu bimeze bimenye imana swaibu ni umukuru w'uyu mudugudu nawe ntajya kure y'ibivugwa n'aba baturage ahashimangira ko bigaragara ko koko uru ruganda rubangamye nitwa bimenye imana swaibu ku kibazo kibaye nk'uko abaturage babivuze bisa nk'aho bitunguranye nta kibazo cyari gisanzwe ariko noneho nk'uko inganda koko nk'uko barimo babivuga bigaragaje ko rubangamye uko nibwo twabona iki kibazo kuko iyo tuza kukibona mbere n'ubundi ruba rwarimutse kimwe n'izindi ariko aho ikibazo kigaragariye ni uko ubuyobozi ndetse n'izindi nzego buri bwige kuri icyo kibazo kubera inyungu z'abaturage tugarage ku kibazo kibaye nyirizina ku kibazo kibaye nyirizina nuko aho kibereye tugerageye gutabara turatabaye iraturitse ni prova ituritse baraduhamagara tugera abantu buzuye harabakomeretse nibyo tuyageza no gusura abaturage harabangirijwe ibintu tuyageza kubisura ndetse n'abanyiri uruganda biba ngomba ko tuvuga ko mu gitondo nibura hari buze kurebwa nibura ibyangijwe neza kugira ngo babashe kuba babasanira hari umukecuru uvuga ko yagize ingaruka z'uburwayi mu myanya y'ubuhumekero biturutse kuri uru ruganda ngo kandi yabigaragarije ubuyobozi ubundi nk'ubuyobozi mureberera abaturage aho wavuga ko mwaba mwaragiye biguru ntege mu kuba mwabwira uyu mushoramari kuri uru ruganda rwagati mu baturage yabaciye nk'amabere siko kuri kuko ni umukecuru usanzwe arwaye asanzwe afite uburwayi n'ubusanzwe yego kubera imyuka kuko uriya mugabo twamusabye gushyiraho nane twamusabye gushyiraho ashemine ndende azishyiraho asanzwe n'ubundi afite uburwayi bw'ubuhumekero urumva rero kuba naturanye n'uruganda nabwo bishobora kumwongerera ikibazo ariko asanzwe afite uburwayi nimba namwe mwemera ko urwo ruganda rwamwongerera ikibazo hakozwe iki icyakozwe nta muntu ari witeguye ingaruka ziri bube nyine ku bijyanye n'ubuhumekero bwe nawe uravuze uti turabizi ko byamugira izindi ngaruka ariko ntabwo tuba tuzi uburwayi arwaye wasanze arwaye asanze afite ikibazo arwaye kuko yashyize ashemine kuko bavuga ko imyotsi iza mu baturage ashemine rero icyo ukora izamura umwotsi mu kirere ntabwo uba ukigarutse mu baturage nicyo twasabye noneho tukavuga tuti nubwo asanze afite ikibazo cy'uburwayi yatugaragaza ikibazo kare kiba cyarakemutse ariko nta kibazo yigeze tugaragaza nk'uko mwumvise n'ubundi yuko yavugaga ati dusanze tubanye neza yanabisobanuye icyifuzo cy'aba baturage bavuga ko batahwemye kugaragaza imbogamizi baterwa n'uru ruganda rw'imigati rwa New Vision ngo nuko bakabaye babarirwa n'uyu mushoramari ngo naho ubundi ubuzima bwabo buri mu kaga bagasaba ko ubuyobozi bwakagombye kugira icyo bubikoraho aho kubirenza amaso ngo bitewe n'uko uyu ari uwifite rubanda rugufi niruhabwa agaciro biratangaje mu gihe hari icyanya cy'inganda cyagenwe nyamara ukaba usanga hirya no hino mu ngo rwagati hagenda hubakwa inganda nk'izi zimenyekana ari uko habaye ibibazo ukibaza nimba ubuyobozi yaba ubw'inzego z'ibanze ndetse n'ababakuriye baba batazi iki kibazo bikakuyobera cyangwa se nimba bazihorera bitewe n'indonke bamwe bakuramo nabwo kikaba ikindi kibazo BTN TV mu murenge wa Gatenga wo mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.